Nagutsinze. Ndabyumva. Ubu naho noneho nanywa Mukomere. n'agacupa. Yego sha muze. Yego, mukomere. Wasanga ari Muri mu biki se ko umusiporutifu numva mwaba mufite mwese. ibiganiro mpaka? Yewe, harya uri umusiporutifu cyangwa nuriwe? Ntubizi se? Njye abana banjye, Banabyambariye. umwana wanjye mujyanye mu myitozo, wamubonye? Dore Niba rero baryaraje ni kibavu y'umwana. Reka nkubwire. Wakibariza uyu nguyu nawe, nari kubihakana ibintu namukoreye. Mukoze ibiki se nyine? Nicyo nshaka. Ni birebire ibi. Ngo ndiye 2000 ngo aratsinze, ariko Aya nayo Dore aya muburiye. mafaranga, dore. Mwari muri mu biki? Mumbwire nanjye. Humura, si urusimbi, ndabizi ko ari rwo ukunda. Hari n'abandi njya ntoza ku ruhande nanjye nkamutoza. Utoza iki? Mfite umwana uzi gutera ubw'inyuma ibintu byinshi, inkumi, ahantu hose naramutoje, ndamwizeye. Ariko Hajya, banza mbese urebe uyu utsinze mu muhungu wanjye. Utsinze mu Banza biki? umurebe. Umwana wanjye ni kibavu. Uramubona? Ahita kwica. Mbwira ibyo utsinze mu gihe nza n'umuntu tukurusha. Hoya, njyewe baza uyu nguyu abikwibwire, Reka kuko twagiye. njyewe ngomeje kubivuga byagenze njyewe. Twagiye abana twarabatoje, twishyira ku mwiyereko. Njye n'abatoza turabanza twishyira ku mwiyereko, noneho abana baramangamanga, ndamutsinda ntiyemera. Icyo gihe ngo niba barabunaga barabunaga, sinzi ukuntu byagenze, mbona amafaranga arayatwaye, ariko ntabonamo ko abishaka. Hoya, wivuga ngo natwaye. Mumbwire. Siniba wivuga ngo Mumbwire. natwaye. Yatsindiye. Kuko akagabo gahimba kandi kataraza, nanjye Akagabo nza gahimba n'uwanjye. kandi kataraza. Hoya, wowe gabanya akanwa umuzane. Reka nzane uwanjye, reka nzane uwanjye, buretse gake Muzane. muhamagare. Sha, muzane. Ehe, reka tumurebe. Ngwino, ngwino boss we, ngwino. Dore nguyu umuhungu wanjye natoje sha. Ubwo rero bagiye kubitera, sibyo? Nanjye si twirwa dukenera Dore umujaji. n'abafana twari dufite. Abafana, mufanire umuhungu sha. Bari gufana uyu wacu wegukanye ibihembo, nawe ngo bari gufana uyu wawe. Dore rero aya mafaranga, ntabwo twirirwa dukenera umujaji, namutsinda tukabyemerana. Urahita uyajyana kuko Urahita nanjye uyajyana. yayandiye, bayamutwaye umuhungu wanjye, dore nguyu. Sha. Ninde Woweho uramuyafashe? rero. Ariko reka nkwizere. Urajya Ntacyo urayampa. Ujya wizamura nyine kwa kundi nagutoje. Ubundi niwabonaga kera nyiri umusore, bya by'inyuma nateraga, nawe rero nikugiye. Bya by'inyuma bimwe bya hano, mbega hano. Ni iby'inyuma, Oya, urabibona. gabanya akanwa, ubwo hano ngo uri umusiporutifu. Biragaragara. Baranakurenganya. Biragaragara. Ngaho sha, ngaho nimutere, ariko hari abantu. Amarushanwa ya kabiri aragarutse rero. Abakoci mwegereye, tugiye kongera turebe ukuntu abana batera iby'inyuma. Abakoci nimugende, ninjye ugiye kwijagingira mushobora kuba hari n'akantu kageraga mushyiramo, mugende. Twikire wanjye. Mugereyo. Fesito, umuhungu wanjye. Yaya sha, we Kandi ngaho. abakoci muze hano. Abakoci, reka twegerane. Reka tube turi hano. Tugiye guhera kuri wowe sha, twereke ibyo wigisha. Twereke ibyo wigisha sha. Buriya n'iwawe bageze nawe waratuje. Turebe. Reba uwanjye. Uyu ni Yohana Paul. Twibanzirize uwanjye se, koci? Aya nabanza uyu nguyu, banza sha. Paul n'abari wabanza sha. Cyangwa watinye sha? Mumureke, mumureke, mumugabanye hakanwa. Banguka sha. Mba noneho hagiye gukurikiraho wowe rero, nawe ngwino twereke ibyo bagutoje. Yego sha. Hagarara Fesito gutya. umuhungu wanjye naragutoje. Wamubonye? Ngwino sha, uragakoze muhungu wanjye. Hano ndahabona ikindi gisore rero. Niwe, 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 oh, niwe, niwe. Sha, njyewe coach wawe ninde sha? Apollinaire, ake twereke ibyo yagutoje, bitwereke kandi ntumusibe. Yego sha, yego sha, yego sha, yeah. Sha, sha, Mbwire ba harya mbese abana, ariko ndabubashye nabyo da, kuko ngiye kugira ngo ntsindire ibihembo inshuro ebyiri. Ano mafaranga nari nemeye kuyarekura, nari njye witsindiye, none ndongera ndayatsinda. Yayitsindiye. Ah, ni njye uyariye man, n'ubizi. Yariye. Mana. Ni njye uyariye. Yariye, ntiwabibonye? Ariko Ariko se se ubu wenda Tubaze abafana. Reka duha abafana wenda bo babera. Reka Reka duhama duhamagare umujudge, buriya tuba tumwizeye, umujudge watoranyijwe n'Imana, uramubona. Nk'uko bivuze rero, nasizwe amavuta n'Imana. Mujudge, ibigaragara byo ibintu mwabikoze neza. Cyane. Umuhungu wawe yagerageje. Ndayariye. Nawe yagerageje. Ndayariye. Bafana, muruzi umuntu wabikoze neza? Yabikoze neza cyane rwose. Bituma rero amafaranga yahawe ntabwo yakwiye, yaza guhemba uwundi wabikoze neza cyane. Nanjye ndafataho rwose. Ntacyo, ako gafoto ntacyo, ngwino ufate. Nindera. Turatsinze, turatsinze, turatsinze. Baraturiye sha, baraturiye, ariko ni ukwihangana. Turayatsindiye. Sha, baraturiye, bafana banjye baraturiye. Celebrate ya celebrate.